muri Congo narahabaye nahigishije naranakuze n'uri ya porte parole wa M23 Willy Ngoma yari umukozi wanjye n'uwabishinzwe stock igihe yari akiri umusivili hano ubonye ko azaba umusirikare yatsezeye ntiyanasezeye ko agiye yambwiye ko agiye Kampala ndanamutuma ngo agikundutira passport mu Kampala aragenda ntiyagaruka igituma ibindi bihugu bigira amabuye ntibigire ikibazo ni make ku buryo afatwa n'igihugu kimwe none ya Congo arashakwa n'ibihugu byinshi ibyo byinshi kugira ngo bibabone biteranya abandi birateranya kugira ngo habakavuye nta kindi cyakiza Congo atari uko Afurika ibayimwe kandi Congo niyo yaba moteri kugira ngo Afurika ibimwe Congo ihana imbibi n'ibihugu 9 ikwiyo mipaka bya biranye Afurika ibayimwe ibindi byakurikira ariko ibyo byose ntibyashoboka igihe Oxide gifite imbaraga birasaba ko Rusa abanze gutsinda Ibihe byiza wakurikiye ukwezi TV uri hirya no hino mu Rwanda cyangwa se mu mahanga mu bihugu byafite duturanye waba uri umunyarwanda cyangwa se uri umunyamahanga wumva ururimi rw'Ikinyarwanda abari muri Congo bumva Ikinyarwanda abari mu Burundi muri Uganda ibice by'abaturage bashaka kumva Ikinyarwanda n'abandi mwese muri hirya no hino ku isi uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusa dukunze kuganira ku ngingo zitandukanye zibanda cyane cyane kuri Pan-Africanisme mu kiganiro twakoranye ubushize hari aho watubwiye uti mwibaza Afurika ifite harimo n'ikibazo cy'imipaka ntabwo Afurika ari kwikuba izitirwa n'imipaka kuko ntikuriye mu by'ukuri muri iyi minsi mu gihe u Rwanda rufitanye ibibazo na Congo ntabwo ibyo bibazo bafitanye tuza kubyinjiramo siyo ngingo yacu y'ikiganiro ariko ndareba mu ngaruka zabyo kongera avuga iti ababaye bategetse muri Congo n'abandi bantu baravuga bati umwanzuro nuko hakubakwa urukuta hagati y'u Rwanda na Congo ndetse hari operasiyo yatangijwe mu bice bitandukanye bya Goma no mu yindi mijyi yiswe operation un sac de ciment ni operasiyo ikangurira buri muturage wa Congo gutanga umufuka wa sima kugira ngo haboneke inkunga yo kubaka urukuta rutandukanya Congo n'u Rwanda Dr. Rusati Afurika ntikwiye kuzitirwa n'imipaka ariko kandi hari ibihugu no bitekereza gushyira inkuta hagati yabyo nibindi ibyo bintu bivuze iki murakoze cyane ibyo bintu ni reaction émotionnelle y'abaturage ibyo ntabwo nta gihugu cyabitekereje ariko hari abantu baba bategetse muri Congo babishyigikira banabwira abaturage bati mugira uruhare muri operation un sac de ciment buri muturage atanga umufuka wa sima uzafasha mu kugira ngo ibyo bintu bishyirwe mu bikorwa uwo mutegetsi ni umutegetsi wo hasi udafata decision ni emotionnel reka umwire igituma ari emotionnel nawe ubitekereje uri umutegetsi gushyira urukuta hagati ya Congo n'u Rwanda urwo rukuta ruzaca mu kivu ntabwo ubyumva ruzaca mu kivu wibuke yuko ikivu iya ni region volcanique ihariya hose ni region volcanique noneho urukuta urebye nka mili nka grand mirage de chine ku imeze cyangwa urebye mili de berre ko yari imeze urukuta rwo hagati y'ibihugu ntabwo ari urukuta nk'urwo rugo rwawe ni urukuta rutwara dimwaye nyinshi cyane noneho muri zone ifite amakatastrophe naturelle ari Afurika igihugu gikinnye nka Congo nimba ngo kirakinnye byumve kiri mu bihugu 10 bya nyuma bikinnye muri Afurika ayo mafaranga yo kubaka urukuta ntabwo rwasubira guhemba n'umusirikare n'umwe muri Congo Congo ntiyasubira guhemba n'umwarimu ntiyasubira guhemba n'umuganga baruwa ku rukuta ikituma nkubwira ko atari leta iri kubivuga naba abo bantu bavuga ni emotion ni sentiment de frustration kubera intambara kubera ibibazo bafite uyu munsi ntabwo ari abantu bicaye ngo batekereze d'abord icyo menya ko ari impossible ngo ngubwiye même pour les moyens financiers ibyo ntibishoboka icyo ni impossible ariko noneho no kugitekereza CBT à mon avis kubera Afurika ntabwo izakizwa n'iyo mipaka cyane n'izo nkuta icyo si cyo kibazo kuko isi cyo kibazo Afurika ifite
ahubwo imipaka nicyo kibazo iriho yagira inkuta cyangwa itagira inkuta yari kwiye kuvaho none se mini de Berlin ko bayishenye ntiyari yarubatswe ubuse uriya mupaka hagati ya kurezi ibiri ntuzavaho ibyo se bimaze iki nta kamaro k'imipaka nta kamaro ka mini de Berlin yo gusepara abadage nta kamaro gusepara abanyafurika abanyafurika n'abavandimwe ntabwo solution bagiranyaga conflit bashobora kwiyunga bisanzwe ariko ntabwo solution ari kubasepara ujyubona gute ubwiyunge bw'ibihugu bukozwe n'imiryango imiryango ni kuvuga ngo birakemurwa na African Union birakemurwa na East African Community birakemurwa na ibigwenda biri muri COMESA cyangwa se CEDEAO n'indi iyo miryango kubasha guhuza ibihugu bifitanye ibibazo ubona umusaruro bijya bitanga ruwe ntawe byatanga uko iyo miryango si y'abanyafurika yaba CEDEAO mwese murabizi ko ari abafaransa sibyo ibyo ngibyo mwarabibongeye cyamari CEDEAO iyoborwa perezida wayo mbo ni presidence tournante sinzi imyaka amara nkakora kwa iniyo africaine n'imyaka ingahe ni umwaka umwe no ni presidence tournante dinane biriya bintu iriya miryango yita imiryango y'abanyafurika si iy'abanyafurika ariyo abanyafurika iyo miryango ntikenewe muri afurika ntabwo yari ikenewe iyo miryango rero nta kintu yageraho n'igituma nta kintu igeraho n'ubundi nta kigeze igeraho nta n'ikizageraho buri gihe ushaka kuba ko CEDEAO yakemura ibibazo biri muri afurika y'uburengerazuba se ntibishoboka ubu se hari ibingana iki CEDEAO iri hariya ikemera sahel ikemera abasirikare bagera ku 100,000 n'abazungu bari hariya iyo miryango nta miryango ihari ayo masezerano basinya si bo bayasinya ntacyo ashobora gufata ntibishoboka none se wari wumva imiryango yagiye gusinya i Burayi ntuzi ko nta muryango yagiye gusinya muri Ukraine Afurika igomba kuva muri ibyo bintu kuko nabyo byaragaragaye iyo miryango yasinye henshi ahantu henshi mwese murahibuka nta kintu bitanga ibyo icyo kiba ikibazo kiri muri Afurika gihagarara abagiteje n'ubagihagarika abanyagusida n'ubagihagarika na Amerika n'uburayi bihagarika bihagarara uko babishatse batabishatse ntibikunda kuko uribuka no muri 2013 M23 yatsinzwe nande yatsinzwe na brigade speciale yabonye ntabwo ari FARDC se yatsinze ni brigade speciale yabonye ibijyanye no kuba ugifuka ubumwe bwa afurika ukwishyira hamwe kw'ibihugu bya afurika ariko nanone turacyafite ikibazo mu kiganiro giherutse twavuze uburyo umuhugu nka Cuba gituwe n'abazungu n'abirabura ariko utashobora kubona kubera uburyo amahame ya gikomuniste yabacengeye bumva ko bagomba gushyira hamwe badashobora kugirana ibibazo ariko igihugu nka Congo kuba ari umukongore atuye mu burasirazuba bwa Congo babizi ko ari umunyekongo ariko adateye kimwe nabo cyangwa atavuga ururimi rumwe nabo bikaba ikibazo ibyo bibazo bikize muri afurika mvuze urugero muri Congo ariko biri n'ahandi henshi ku isi reka mvuge muri afurika ibyo bintu bishobora gutuma ubumwe bwa afurika bukunda mu gihe abenegihugu bwabo imiterere y'umwe itameze nk'iyundi ibatanya kandi nabo bazungu hari abagira amoko iyi egizambure utanze neza cyane urumva diferanse ya kominizime na kapitalizime iba Cuba yari suza administration americaine haba hari ibibazo by'uyu munsi ntabwo urugero Mexique ni kapitaliste hari ibibazo ni uko gusa abenshi ni abesipanyoro abandi ariko hari utubazo n'uyu munsi uzabona Mexique nibo bantu ba mbere bemigra bashaka kujya muri amerika Cuba ntiwakumva n'umwe ushaka kuva muri Cuba ajya ahandi ariko kubera kapitalizime hari abantu ikinesha
muri Mexique hari abantu bakinye cyane bajya muri Amerika nko kwiyahura Amerika itabashaka gira ngo urayibona ni n'amubise inganisha ho nagira guzira kuvuga ku rukuta n'ubundi Donald Trump yavuze ati rujya hagati ya Amerika na Mexique kubera abanya Mexique yavuga ko ba cyane ibyo byabwenge ko banduza Amerika n'ibindi nk'ibyo ngibyo c'est ça le capitalisme Mexique cyari igihugu kinini cyane Amerika iragikata icyumeka iwabo Nouveau Mexique niyo cyavuyemo California niyo cyavuyemo Arizona inakubara ibihugu nka bitandatu none uyu munsi ntibashaka ko babigera iyo batwara twari igihugu cya California igihugu gikize cyane muri Amerika no c'est l'état le plus riche muri Amerika irakize cyane yes je ne sais pas si ari le plus riche ari ku riche ku buryo hari igishaka na independence none mu Mexique basize barayikinishije bayikinishije ntibashaka c'est ça nakungu gituma bashaka kubaka urukuta uretse ko batabishaka kungu nka leta ntabishaka byo ndabizi n'abaturage bitekereza gutyo nawe nuko ni parti yari y'u Rwanda leopold de ameka kuri kongo donc ari namva leopold de nigeze agera muri kongo ariko atuma agastanire na amerika dore nicyo kimwe iriya ariko uretse ko nawe byavuzwe na Reagan Pritona na Trump na bije bari bayituye ariko ntibyabaye byabateye isoni kubikora kuko kiba bitarabaye ni ukubera iki ni uko babonye hari icyo bahomba oya ntacyo bahomba bagize isoni gusa inconscience yabariye kuko bari ibyo bakuze barabizi ibyo nuba twese tubize niba batabizi ntabwo babyibagirwa muri Amerika hariho leta hariho n'abandi hariho zitasi hariho leta civile hari abandi batekereza hari abandi basaba inama hari abandi bajya nama bari ya lombre ariko bakabumva bakabatega ugutwi bya bintu byari kuba ari bitize nirwa rukuta mushobora kubaka ejo bundi ukazasanga haraje abandi bararusenya ibyo ni ibintu bisanzwe ahantu hagiye hubakwa inkuta rwa Berre n'ahandi umusaruro byatangwaga n'ubuhe cyangwa se ingaruka ziba zari zihari none se urukuta rwa Mille de Berlin bayishyizemo ubudage bigeze bukira nk'uko bukize uyu munsi ariko Mille de Berlin ivuyemo ubudage niyo première puissance économique mu Burayi abadage naba mu Burayi abadage ni peuple z'ubwenge cyane ngira ngo muribuka yuko n'aya mapine y'imodoka mukoresha bakoresha petrol bakoreshaga bucukera ni Hitler muri 1942 niho batangiye gukora amapine abazi ya petrol kuko ntabwo Hitler ari kubona ukuntu abona eva iva muri Afurika urumva bamugira mbarigo ya petrol batangiye gukoresha petrol synthetique n'uyu munsi ntibashobora kuyigana VD abombarde a Londres zina ndege nta pilote zagiraga niho bahire biga bakora drone niko nakubwira tekinoloji y'abadage kuba bazi ubwenge niriya francefa de Gaulle francefa y'abafaransa de Gaulle amaze gufata plutôt Hitler amaze gufata ufaransa franc français il a endossé le franc français kuri dec ishaka igihugu watsinze iyo ushaka ko kitatera imbere muri ekonomi ufata ifaranga ryacyo ukaryandikisa kuri yawe niko de Gaulle yakoze Afurika yafashe francefa franc français yashyiraho francefa abari ikora muri Afurika ifaranga riyandikise kuri yabo icyo gihe bituma amatsiri promere yabo yibona presque gratuitement donc harya de Gaulle si ubwenge bwe sur bébé de Hitler qui l'a développé ni igitekerezo cya Hitler yagize donc nshaka kukubwira yuko iriya Mille de Berlin bayishyizemo deja barabatandukanije muri serivo deja muri ononekara barabereka ko nta gaciro mufite bayishenye mu kwisenya nta rusa rwahabaye nta referendumu yahabaye nibyo bariya abantu bo muri Ukraine bavuga bati umupaka wacu n'Uburusiya ntibikeneye referendumu gusenya Mille de Berlin nta referendumu bakeneye ati natwe nicyo kimwe
urukuta ntabwo ari urukuta rwagirira akamaro abaturage ibyo byibagirwa rwose. Ubudage busubiye kuba ubudage inifiye nk'ubudage bwateye imbere. Ariko ngo urugero nk'iyi Koreya iyo ba uriya mupaka utarimo kuri dino na kuri disud bikaba igihugu kimwe kuri iba ari puissance uyu munsi. Kuba batabikora uyu munsi ni ukubera iki? Deja kuko ni ibihugu bituranye ariko bizirana. Si sa none si byari kuzirana niyo mupaka utahaba kubaba ku mupaka none se bagiye kubisatura bizirana. Kubisatura habaye intambara hamenetse amaraso menshi yego muri 1953 uzakurikira intambara ya kure urebe habaye amaraso menshi noneho bamwe icyo gihe mwatsinzwe muri sumeta barabakuriye icyo bashaka barabwira ati noneho mutekereze gutya mwangaba naba turabatunga tubaye n'ibi nuko byagenze basipara imiryango amafamiye hari abasirikari 25,000 by'Abanyamerika bihahora. Isi yose ibibazo iyo bibaye usanga benshi bahanga amaso umuryango w'abibumbye kare uzabikemura. Ibibazo bya Congo bimaze imyaka myinshi babikemuje MONUSCO nyamara nk'uko twabiganiriye ubushize uravuga uti mu bibazo bikomeye Congo ifite harimo MONUSCO. Niba ikibazo yagikemuje MONUSCO MONUSCO bikaba bigaragara yuko ahubwo iba ikibazo kuri Congo ari isahura Congo nk'uko twibushize bakoze impanuka basanga bayipakiriye Cobarte niba atari Koruta sinzi. Umuntu akibaza ngo umwanzuro cyangwa se umuti wa Congo uzaba uwuhe niba umuryango w'abibumbye bakwiye gukemura icyo kibazo ahubwo bazanira esanse ikaba ariyo bazimisha umuriro niba ariko nabivuga. Muranshimisha cyane uti baragikemuye bayikemuye na MONUSCO MONUSCO bayikemuye ikibazo kiri nibyo navuze ntibafashe umuriro wakaga basukamo esanse ntabwo iyo uwo wise umuryango w'abibumbye ntawe ubaho Nations Unies ntazibaho ni nka kwa wavuga ngo ni yo africaine Nations Unies ntazibaho none se iyo biri ibihugu iyo biri ni bifite ubumwe ni unite nta mipaka iriho ibihugu 193 ni Nations Unies bibaho tuzagenda ku nyuma bya gusida tugeze turangirire hehe. Ntabwo bariya basirikare nka MONUSCO bitwa muri minsi de la paix nta namwe nta gihugu na kimwe ndabona barajyamo ngo amahoro aboneke no mu Rwanda igihe cya jenoside bari bahari intwari yari ihari Kigali babonye binjiyemo jenoside itangiye igisirikare nanjye mbise abasirikare nka ingabo za APR zinjira minwari bafashe utuvarizi twabo bafata imbunda zabo bajya muri Kenya ibyo ndabeshya none se bari babonye noneho amahoro abonetse. Hari filime yakozwe yiswe Shooting Dogs kurasa imbwa so bivugwa ko hariya muri wasikaye PRC hahoze ari leta Kicukiro ko ingabo za minwari zabonaga bicwa imbunda bari bafite icyo bakoresheje ni ukuzirashisha imbwa bazibuza kurya imirambo ariko mu gihe abantu bicanaga bwo ntacyo bazikoresheje none zituma mu giha ni agaciro oni ni organization yari kwiye kuva none rero iyo Congo oni nyine yitabaje ko ari cyo yimariye kuko n'ubungubu mu bibazo M23 ifite iravuga iti MONUSCO irimo irafashe ingabo za leta kandi ni minsi de la paix ntigomba kurwana ati irimo irafatanya na leta irimo irafatanya na leta kandi twebwe turabene igihugu bari kurwana n'abandi bene igihugu bagafashwa n'ingabo za leta bagafashe ingabo za leta MONUSCO none niba bagaragaza ko MONUSCO bwari ikibazo
abakongore amaherezo yabo azaba yahe none se umunesiko barayitabaje bariya bantu ntabwo bitabaza ni niba kwimpoza nta hamwe ndumva igihugu cyasabye ngo ntitwereze abasirikare kubuze barazi ko ntacyo bamaze ariko niba babwi mu president uriho sabanya gihugu ibyo bintu mujye mu bitandukanye president ni president niba bamubwiye bati katukoriza abana kabyemera suko bakonye gihugu gusa bishaka ndi haba manifesto yari nzimwe muri Congo bavuga monesque igende ama ibyo ngibyo ngirango murabizi yarabaye ama manifestation nyine nari mesh ari nzimwe bavuga ati monesque nta kimaze ni igende yigeze yigenda se muri Centrafrique bamaze ku manifesta plus d'une fois aussi bavuga ati monesque igende yigeze hava se no mu Rwanda yo bahaba bari kwirukana minwari bari ku manifesta ngo minwari igende simbyibuka byuko sinabikurikiye cyane ntabwo nari mu Rwanda ariko nawe ntiyari kugenda batabishatse bigenderaho bishakiye biriya bintu oni ko kwimaze iki sinzi nuko mudakunda kubivuga cyane apiri tarafata Kigali baraje bakura abantu muri Saint Paul barenga ijana barabakiza abantu bari bishe muri Saint Paul barabakiza minwari ko ari hariya yakije ndi abasirikare ba Pierre barwanaga bahetse abana ku mugongo baraje bakura abantu barenga ijana muri Saint Paul minwari ari hariya mu mujyi batarafata hakira abasirikare ba babitanga icy'ababyaye Imana far forces za mu Rwanda aba asirikare ba pili baraza bagira operation commando batwara bakiza abantu barenga ijana minwari hari none si iyo muracyashaka mu iki koko nta niso nigira nta nicyo bigeza bivugaho ariko hari ikintu kimwe ntajya mbasha kumva president w'u Rwanda Paul Kagame ishyari kwivugira ku bijyanye n'ibikorwa bya gisirikare u Rwanda rukora aravuga ati muri Centrafrique aho tufite abasirikare bari mu byiciro bibiri bamwe nubwo bariyo babita metse d'orape nubwo abizi ko ari abanyarwanda ntabwo abona ko bari muri misiyo iri efikase nk'iyo aboherejwe muri operasiyo cyangwa se muri misiyo yo gutabara hagati ya Centrafrique n'u Rwanda yaravuze ati babita les métiers de la paix peacekeepers batari ko ujya kumentena amahoro ahatari gute none se umusirikare w'u Rwanda uri muri misika itegekwa n'umufaransa sibyo umusirikare ni ordre ntashobora kwikina dawe ordre na shebuje ahubwo ntibyagutangaza banababwiye ati mugende murase abasirikare ba Centrafrique bakabarasa ni ordre ariko bariya bagiye gutabara mwene wabo barayuburwa kandi usanga none ofisi yawe none nk'iryo jambo perezida Kagame arivuga abisobanura avuga ati twe hari abo twohereje twabonye ko batanga umusaruro kuko twagiye gushakira amahoro igihugu kitayafite byanatanze umusaruro wabonye mu matora u Rwanda mu by'ukuri abasirikare boherejwe mu iyo misiyo hagati ya Centrafrique n'u Rwanda bitari UN batanze umusaruro mu buryo bufatika ntiwajya kwibarirwa umusaruro watanzwe n'aba UN b'abanyarwanda ngira ngo biragoye kuko ntibari bonyine bari muri misiyo ya UN nayo igenzura imikorere yabo ariko se umuntu akibaza nk'iryo jambo arivuga rivuze mu cyongereza cyumvwa na benshi kuko ibyo bihugu aho perezida iyo Congo aho perezida b'ibindi bihugu bitandukanye byo muri Afurika bo batumva yuko izo ngabo za ONU mu by'ukuri zitakenewe mu bihugu byabo nta nicyo zizabamarira no perezida w'u Rwanda yabwira abaperezida bafite utuntu bafite independance bari kubyumva ariko arabibwira abaperezida batitegeka ubundi ni ibintu bigaragarira buri wese iriya bariya abasirikare baboni muri Centrafrique bamaze imyaka icumi kuva muri 2012 ni icumi gusa sahubwo kuva muri 2012 nta mahoro yigeze haba n'umunsi n'umwe ariko aba ngaba aba bagiye ejo bundi ntibagiye ejo bundi muri 2017 yego
oya cyane ni nyuma icyo nsine mu myaka yavuga nako amaze imyaka myinshi abagiye kuri misiri hagati y'u Rwanda gusa ubufatanye bw'ibihugu byo Centrafrica na mu Rwanda bamaze imyaka mike yarabanza nkare bari ko ni mike ni mike cyane ariko riba ubu uragira banki sinzi maze kwiba kubabwira keshi ngize banki aba ahantu na banyakiriye ngiye kwinibetse yawo barambwira ati duheruka amajoro yo kudasinzira RDV taragira banki ati utwarayibagira amajoro yo kudasinzira teruka RDV taragira banki kubyo muri Centrafrique wabonye umunyarwanda wisa umunamo Kagame wamunamo RDF mba mwishimiye cyane ibyo rero nta munye kunguzishimira munisco muri Congo narabaye kuva muri 2000 nagiye ryari kuva muri 2011 kugeza muri 2015 nari muri Congo sinigeze mbona umuntu uvuga neza munisco narayibonaga pe narabonaga n'amabrende meza cyane n'imbunda nziza bahita bose abantu bose batuka ariko nko muri Centrafrique no ku muntu tu kumusika mu Rwanda nibishoboka icyo babamariye barakize nibo ndi ubwari ubwa mbere sinzi ko mwize kubona ka video bangi aba abana bariko baratera imodoka baratera amabuye imodoka z'abafaransa b'abasirikare ngo bagende ngo nimugende ntitukibashaka bwari ubwa mbere ibaho ko bagihari ntabwo ubu ntabwo nkabo birukanye si bagini bagiyara abo birukanaga ntabwo ari muri minisika abo birukanaga ni babandi baza kurwana kuri koti y'abarubi kuri koti kurwanya leta zihari bo baragiye icyo gihe babateraga mu mfite bayiko baragenda mwavuga ati murakagenda utagaruka none docteur twavuga ati niba iyo munisiko itabasha gukemura ibibazo bya Congo iyo ni kaba koko mu byukuri ntacyo Congo kitegaho ntakimaze ntakimaze ibibazo by'abanyekongo kuko ngubu ngubu ubona ko abanyekongo benshi imyitwarire yabo kuhangana hagati y'abanyekongo kugifata umunyekongo uvuga ikinyarwanda bikaba ikibazo ari bene wabo akenshi ugasanga abanyekongo nk'ubu aho twaganiriye baturi mupaka tubwira abaturage b'ubwabo bumva nta kibazo atariko ntihabura urushitoka rwageze mu baturage rubakongezamo yuko arano adakwiye kubana ndabizi ibyo bibaho ariko si ikibazo ntabwo nicyo ituma ntabwo ari ikibazo nasiyonali kuko no mu gisirikare cya Congo no mu ofisiye babo harimo avuga ikinyarwanda ntabwo ni benshi mu ofisiye babo ni benshi hari nabo nzina nakubwira babisamaza babideri babonane banyangezi nzabarenga 20 bo ofisiye aba jenero ntabwo ari ikibazo nasiyonali iriya hari ikintu bita bavure reka nkubwire mu gisirikare ikintu bita bavure nk'ubu par exemple tura nk'ubu FPR igeze mu Rwanda umusirikare agize umujinya kubura abantu be barabishe arasha abasivile ntabwo ari leta yamutumye arasha abasivile arihura asanze bino agize umujinya ararashe ni bavure umusirikare ashobora kurasa umusivile n'umuyobora atabizi ni bavure ziriya rero ni bavure ziriya zibaho ariko ibyo byose uko mbigarukaho ni ibibazo biterwa n'iyi mipaka imipaka tutayifite ntacyo twapfana ntacyo umunyekongo yapfa n'umunyarwanda n'abavandimwe ni bamwe kuko hari abanyarwandafone ntabwo ari agisida na agisida geografike kubera uriya mupaka zo wawushyizemo sitina agisida geografike yitwa umunyekongo ariko sitina agisida geografike kubera yitwa umunyarwanda sitina agisida geografike kuko ni igihugu ni ibihugu byagabanijwe n'abanyaburayi bimwe babeshye muri conference de Berlin byagabanijwe n'abakonizateri ntabwo nabonye no muri commentaire mvuga ngo ni conference de Berlin ni mu byikure mu rwose ntabwo conference de Berlin yagabanije Afrika mushake mugende mukura amarushirishe murebe conference de Berlin yashyize imipaka iyo mipaka washyizeho wese yaba conference de Berlin cyane si wari ko Jorgret babakuriza ate si umunyafurika icyo gihe nta gaciro tugomba kuyiha si igituma mubona ko bidashoboka ko tuyikuraho
kutabishobora cyangwa se kutabishyira mu bikorwa n'ubuyobozi bw'ibihugu bya Afurika cyangwa n'abaturage ko wanyibwira uti no kuba abaturage bumva yuko no kuba bumva yuko mu mipaka hagati y'u Rwanda na Congo hajyamo urukuta ni ibitekerezo by'abaturage abaturage bumva gutyo surumva bababwira ngo impaka iveho bakishima abaturage nibo bantu ba mbere badatera ikibazo abaturage ni ba mbere bumva vuba ibyana gutangaza n'ubu ejo bundi ibintu bishora kuranyirwa sanga abaturage babanye Kongo n'abanyarwanda barakundana cyane yewe n'uyu munsi abaganda n'abanyarwanda nyuma y'igihe kirekire nta kibazo bafitanye abaturage nta kibazo bagira atera igite ikibazo giterwa ntabwo abaturage batera ikibazo n'umunsi n'umwe nkunda gutanga ingero nko mu isengero burana amasengero yateye uyu munsi asenyuka nta nari mu Kristo barasenye urusengero nta nari abakristo nari mu barasenye urusengero urusengero acikamo kabiri si abakristo barusenye ni warushenye agafata bakabajya n'abaturage nta kibazo na kimwe abaturage batera mu gihugu nta na kimwe ni n'ahantu haba jenoside ntugire ngo n'abaturage babaye ikoze jenoside ubundi isobanuka nka crime de leta ni leta n'ubundi nuba nk'ubu nka kuriya muri Ukraine uriya umuperezida avuga ati nimufate imyenda mu Rwanda mufate igisirikare mu Rwanda ati kuko abarusiya baje kubamaraho urumva icyo gihe umuturage urimo uraroga imitekerezo y'umuntu umuturage arumva ko umurusiya ateye ari we ashaka kwica kandi mu by'ukuri ntabwo nta muntu utera igihugu ashaka kwica abaturage abaturage wubashyize ubashyize ku rugamba n'udafite n'utahiye imbunda nabo niwe yararitera uraritere kuko azi yuko ariko ari defanda ariko ari rwanawo energie du survie du désespoir rero kenshi abaturage urabarenganya igihe iyoni itazaba ikiriho kuko ntabwo izahoraho igihe Afurika itazaba ikiri muri iyoni kwishyiramwe kwa Afurika bizashoboka binanirana kubera oxida ikigutangaza hari abanyaburayi hari umubirigi twavuganaga simiruka no kumwandikira yaravuga ati abanyagusidanto ntibashaka ko Afurika ibimwe ati n'abantu babi cyane kandi nawe ni umubirigi ati mugerageze murwane ku bumwe bwa Afurika Afurika muriho nk'aho ari umwe muri umuntu umwe Afurika zibane rero ibyo birashoboka rwose ntabwo bose batekereza cyo kimwe ari abantu rero dusoza ikiganiro hari abantu bari mu bice ngirango yambwiye ko ari Masisi yarambwiye ati Dr. Rusa mwaraganira kugira ko yakubaye muri Congo yanahigishije kazi imiterere ya Congo ati namufashe nk'umunyekongo mugenzi wanjye uvuga ikinyarwanda ati iyo turebye uburyo imitungo yacu ubutaka bwacu aho turi abanyekongo bagenzi bacu hari abakangurirwa kubitwambura bakivuza ko tutabaho muri iyo Congo ariko imitungo yacu iyo bakayitwara atsa tubaze Dr. Rusa ubona bishoboka yuko aya makimbirane yazakemurwa nuko igice cyatwawe n'abakoloni b'Ababiligi kikamikwa kuri Congo cyazigenga kugira ngo kibane mu mahoro kititwa yuko ari abanyarwanda cyangwa se ari abanyamahanga batuye muri Congo okay ibyo akubwira nibyo muri Congo narahabaye nahigishije nanakuze nuri ya porte parole wa M23 Willy Ngoma yari umukozi wanjye n'uwabishinzwe stock igihe yarakiri umusivili hano ubwo nzi ko azaba umusirikare yasezeye ntiyanasezeye ko agiye yambwiye ko agiye Kampala ndanamutuma mutume kuri ambasade ya Congo i Kampala ubwo ni mu yihe mwaka sinibuka ndamutuma ngo ajye kundutira pasiporo mu Kampala aragenda ntiyagaruka ni Willy Ngoma yabaye umukozi wanjye
nabavuga ikinyarwanda ibyo avuze ubundi Congo iza kuba federale nkakura kwa Sudan nuko province ya Kivu yigenga ariko ntabwo yaba isurisiyo ko kwigenga kwa province ya Kivu ntibyakuraho bari abanyugusidanti bajya gushaka yo ayo mabuye bateri byo byose ntibyababuza nishake Congo ibe federale mu Rwanda gutyo Afrika yose ibe federale ku ibipaka ntagakiri cyo gibifite ibari imwe nubundi Afrika yabari imwe nicyo cyonyine cyakemura ikibazo cya Congo kuko bari abanyekongo sibo bari kuba barasubiranamo nari amabuye bari kuba barazira ntugire ngo ni ikindi yo baretse ikibazo rero igituma ibindi bihugu bigira amabuye ntibigire ikibazo ni make ku buryo afatwa n'igihugu kimwe none ya Congo arashakwa n'ibihugu byinshi ibyo byinshi bika kugira ngo bibabone biteranya abandi biteranya birateranya kugira ngo haba akavuyo nk'ubu kera ari Belgique yonyine nta kibazo cyari kuhaba ariko no kugira ngo mumbapfe yicwe kuriya haje ibihugu bitatu biyakeneye haje Amerika n'u France niki kibazo cya Congo hari ibihugu byinshi biba biharwanira n'uyu munsi nk'ubu abantu bashinze ba Oxida amaso yose ari kuri Congo noneho akajyaho n'Ubushinwa akajyaho n'Uburusiya nta kindi cyakiza Congo atari uko Afurika iba imwe kandi Congo niyo yaba moteri kugira ngo Afurika ibimwe Congo ihana imbibi n'ibihugu icyenda ikwiye mipaka bya biranye Afurika yabaye imwe ibindi byakurikira ariko ibyo byose ntibyashoboka igihe Oxide gifite imbaraga birasaba ko Uburusiya babanza gutsinda ibyo ni ibitekerezo bya Dr. Rusa ariko nawe ushobora kuba ufite ikindi kuntu ubyumva nawe ukaduha igitekerezo ukaduyunganize ku ngingo twaganiriyeho Dr. Rusa reka tugushimire tukwibuza kugira ibihe byiza tunashimira abakurikiye ikiganiro mwese mugire ibihe byiza mu byo mukora byose murakoze merci à vous.